uyu muntu ushaka bwa kabiri buryo arahangayika arahangayika abaho ahanganye n'abantu bavuga ngo reka turebye ko narwo rutamunanira none kubera iryo jambo ryamukurikiye akaba yagenda agapfira muri rwa rugo akaruboreramo ngo arimo arahangana ngo n'abantu ra ni ukuvuga ngo nibikomere bedutera gushaka no gushaka ari igihe gushaka kujyanwa n'igikomere runaka ndi mpfubye mfite igikomere cy'ubupfubye ndashaka ahantu njye nkarerera ututwana nasigaranye ndi umukene mbonye umugabo ufite inzu n'imodoka urumva ibyo ni ibikomere njye numva umuntu wese yajya gushaka kubera urukundo. Bakunzi ba televiziyo impuhwe turabashuhuje cyane mu izina rya Yesu Kristo muri inshuti zacu turabakunda njyewe ni Serene Ntarina nziza inshuti yanyu uyu mwanya rero tubafitiye umutumirwa no mutumirwa mukunda cyane kandi ndabizi ko akunzwe no mama uzi kuvuga cyane kandi wuzuye ijambo ry'Imana wuzuye umwuka wera azi kuvuga simvuze kuvuga amagambo menshi nk'amwe y'abagore ahubwo no kuvuga ijambo ry'Imana riri muri we ndamwemera ndamwizera rero ndagira ngo tumwakire hano abibwire abasuhuze urakoze cyane ndabasuhuje amahoro y'Imana bane namwe nitwa Pasteur Mutesi Marie Aimée ndo muvuga butumwa mbese ndi umwigisha w'ijambo ry'Imana yego abasengera mu itorero ryitwa Maranatha Mission Gikondo. Maranatha Mission murakoze cyane ariko ivuga butumwa mukunda gukora mufite ahandi hantu murikorera yego mfite channel mfite channel yitwa Gira Neza Gira Neza urumva nyine ni mfite na Gira Neza group dusura abantu abo turi hira mituwere bambaye ubusa dufite akenda tukamuhereza numva nta ibintu usigaje ku isi ni ukugira neza ni gukora imirimo myiza nta kindi kintu usigaje gukora ku isi jyewe niyo mpamvu ibintu byose ari gira neza neza ineza kugwa neza ibintu nyibyo mfite imyenda abantu bampaye ubwo uvuza bambaye ubusa uzambwira umunsi umwe hariyo bakusanyije kubera ko nanjye abantu benshi bakunda banze ku bintu by'impuhwe impuhwe rero bakavuga bati dufite imyenda mu rugo none uko mukunda kugira impuhwe mama Mugisha ugira impuhwe nta bantu wazayiha ndayifite ndayironze umunsi uzabona abo bantu bambaye ubusuvuze uzampamagare nkuzanira imyenda tujye kuyibaha kubambika rwose Imana idukoreyemo Bibiliya ntivuga ngo umugabo ugira ubuntu ya umugore ugira ubuntu ugira n'icyubahiro usiko narisomye mu migani usiko nayishure ko ari icyubahiro giye mutese nagira ntagikwiye ku mashuri ntagikwiye ko ndi mukarunaka ntagikwiye ku miryango kavukire n'ibindi ngikuye mu buntu umugore ugira ubuntu ayihora n'icyubahiro wa wundi niyo wamuha agapira niyo wamuha ikiro cy'umuceri wa wundi niyo wamugurira isabune burya ni Yesu ubikoreye kandi turi gukora ibintu bifite umugisha mu gihe cy'ubu ndetse no mu kizaza agakiza n'ubuntu hatagira unyumva nabi twakijijwe ku bw'ubu ariko ingororano ni imirimo Imana ibahe umugisha Pasteur Mutesi urakoze cyane rwose uvuga iki ku gushaka bwa kabiri ya Imana iguhe umugisha urambajije uti uvuga iki ku gushaka bwa kabiri bon ntabwo mbajije ngo Bibiliya bivugaho iki ntambajije ngo iki niki kibivugaho iki abajije Mutesi ngo avuge iki ku gushaka bwa kabiri ngiye kuvuga uko mbivugaho yego gushaka bwa kabiri ni ikintu gishoboka buriya ni amahitamo amahitamo y'umuntu ni umutungo we kamere bwite n'Imana ubwayo itagipfa kuvogera uretse n'abantu
n'Imana ntigivogera amahitamo y'umuntu. Nusoma Bibiliya uzasanga handitse ngo yewe mwana w'umuntu yakweretse ikizi cyaricyo igahita ijya mu nzira nziza ikagutegereza. Iyi Bibiliya mureba kuva mu itangiro kugera mu byahishuwe hariho uruhare Imana isigira umuntu rw'amahitamo, Imana ntifata ku ngufu. Ni ukuvuga ngo amahitamo y'umuntu, dufite ukuntu abantu basenya abandi bashingiye ku mahitamo yabo. Mbibutse ko buri wese afite amahitamo ye. Gushaka bwa kabiri ni amahitamo y'umuntu, bitewe nuko yananiwe ku rugo rwa mbere, bitewe nuko wenda yananijwe ku rugo rwa mbere, kuko n'igihe tuvuga ngo umuntu yarananiwe kandi yarananijwe, sibyo? Buriya umuntu niwe umenya ibyamubayeho. Iyo umuntu ababara, ababara wenyine. Niyo umuntu afashe imyanzuro akagira ibyo ahitamo, numva mutabikoresha mu kumusenya, kuko mbere ya byose wakabaye waragiye kumwubaka atarajya kubaka bwa kabiri. Gushingira ko umuntu yubatse bwa kabiri ukabigira iturufu yo kumusenya, numva atari ikintu kizima. Abwo numva wakabaye ushingiye ku kintu cyamuteye kutubaka bwa mbere, kuko nta mugabo udakunze kubaka, nta mugore udakunze kubaka. Kuba umuntu yatandukana n'uwo bashakanye agashaka undi, icya mbere umuntu ashobora gushaka bwa kabiri kugira ngo yiproteje, sibyo? Kuko igitera umuntu gushaka ni ukugira ngo yubake umuryango. Umuntu ashobora gushaka bwa kabiri kugira ngo yubake umuryango, ashobora no gushaka bwa kabiri kubera ko yumva atashoboye kuba wenyine, sibyo? Ashobora no gushaka bwa kabiri kubera ko yananijwe bwa mbere, akaba yumva ashaka aho agenda akubaka, kuko ntago abantu bashima ibintu kimwe. Turabyumvikanaho, gushaka bwa kabiri ikintu mbivugaho ni ibintu bishoboka ariko ni ibintu byo kwitonderwa. Kuko buriya mukunda kuvuga ngo gusenya, umuntu usenya bwa mbere n'usenya bwa kabiri ndetse na bwa gatatu na bwa kane, buriya usenya irirenze rimwe ni ukomereka cyane. Kuko urugo rwa kabiri harujyamo ngo runeze nk'ubuhungiro. Harujya yavuga ati wenda bwa mbere hari amakosa nakoze ariko ngiye kuyakosora. Ngiye nemeranya n'umuntu wubaka urugo rwa kabiri atavuga ngo nararenganye mu rugo rwa mbere, ahubwo avuga ngo mu rugo rwa mbere hari amakosa nakoze none ubu ngiye kuyakosora, sibyo? Mbese Imana niguha amahirwe ya kabiri uzakosora ikosa wakoze bwa mbere. Ntabwo kuba ugiye gushaka bwa kabiri ari ukuri umwere, oya. Emera ko waneshejwe we na mugenzi wawe, emera ko mwatsinzwe. Wenda uvuga uti njyewe mbonye ubuhungiro, sibyo? Nta nubwo ari ikirato, nongere mbivuge, gushaka bwa kabiri si ikirato ku buryo wahagarara hariya ngo Imana yampaye ngo umugore mwiza ngo wa mbere yari uyu n'uyu, ngo Imana yampaye ngo bogari ngo umugabo wa mbere, ibyo ntabwo ari ikirato. Emera ko waneshejwe ukaba ubonye ubuhungiro, emera yuko hari inzira yakunaniye wenda ukaba ubonye indi ya kabiri, emera ko hari amakosa wakoze Imana ikaba iguhaye amahirwe ya kabiri yo gukosora ya makosa. Ariko ntubishyigikire, kuko nubishyigikira murumuna wawe cyangwa inshuti zawe nazo ziragukurikira. Ikindi, gushaka bwa kabiri si ikintu wakaje kubwira abantu ko wagiriyemo inyungu nyinshi kugira ngo abandi bari inyuma yawe batava mu byo barimo bavuga ngo baragukurikiye. Numva gushaka bwa kabiri ari ikintu ukwiriye gukora ukanakigumana ukanakibika, cyokora birashoboka. Wenda afite ibintu nshobora kuvuga nk'abingahe, nabivuze kuri chano yanjye, nabivuze kuri chano yanjye, wenda reka mbivuga ahangaha ku muntu ufashe gahunda yo gushaka bwa kabiri cyangwa se gushaka umukunzi bwa kabiri. Kirazira kikaziririzwa kugenda umeze nk'umuntu ugiye guhangana, kuko hari ukuntu umuntu atandukana n'umukobwa cyangwa n'umusore cyangwa n'umugabo n'umugore agahita avuga toke mbonye ufite imodoka ngiye kugenda nyicaremo njye njya gutembera mpostinga amafoto mwereke ko Imana yampaye iribaya imbeba yariyingutiya. Niko njya mbyumva, niko bajya babivuga, sibyo? Ngo imbeba yariyingutiya ngo Imana idodeshereza iribaya, sibyo? Ntabwo gushaka bwa kabiri ari ukujya guhangana. Bwa kabiri ni ukuvuga ngo n'ahandi hantu mbonye mpiniye bugufi kuko mbona ntazabishobora. Icya kabiri kirazira kujya gushaka bwa kabiri uvuga ngo ngiye gushaka umuntu uzagira gute se, ngiye gushaka umuntu kubera ko mbabaye, ndumva mbabaye ngize igikomere mbese niruka ngiye gushaka ahantu nshyira bya bikomere byanjye. Oya, uyu muntu ushaka bwa kabiri ahubutse. Gushaka bwa kabiri biritonderwa ni n'ikintu cyo kumara imyaka utekerezaho, sibyo? Kuko iyo ushakanye agahinda
agahinda iyo gashize kuko gashobora gushira n'umuntu wagwe mu cyebwa mbere yese akaba yazikuye ati mbabarira twarabanye turabyarana ujya gushaka undi mugabo ariko mbabarira mbabaza atagusabiye mu rugo rwa mbere uyu mugore akaba yaza akazi gusaba kandi uri mu rugo rwawe rwakaba uri baniye n'umugore wawe agahinda kagashira iyo gashize rawo ndi muri kumwe uramubwira turano ubwo umuntu wa mbere yamemukiye ndumva naramubabariye nge tugiye gusubira kumuhima kora dapere muhima n'ibyabaye umuntu yatumugore n'umugabo baratandukanye baragenda barashaka nyuma y'imyaka 5 zango zabo zirarangira babarongera barasubira ibi biva mu buryo umuntu ajya gushaka bwa kabiri ajyanye agahinda no kwihimura kuwo batandukanye kandi kagahinda karashira numva mbere yo kujya gushaka bwa kabiri wavuga ngo ndagiye ngiye kubaka undi muryango kandi uyu muryango ngiye kubaka uzaba inshuti n'undi muryango wanjye wa mbere numva utagomba kugenda uhigira mugenzi we mwatandukanye ahubwo ugomba kugenda umusengera umusabira n'ibyiza kuko aracyari mu maraso yawe mwa hari nabagenda barabyaranye uracyamufite ntabwo ugomba kugenda mumeze nk'abantu bagiye gukurwana guhangana oya genda uciye bugufi kuko shitani waguteye mu rugo rwa mbere haho yagiye yagutera no mu rwa kabiri no mu rwa gatatu no mu rwa kare no mu rwa gatano akagusenya akagusenyera umutima icya gatatu navuga umuntu ugiye gushaka bwa kabiri cyangwa guhitamo amahirwe ya kabiri ugomba kugenda ukirinda kugereranya umuntu wa kabiri n'umuntu wa mbere kuko iyi message y'abantu bajya gushaka bwa kabiri ntidukunda kuyitanga kandi barahari ku isi barahari mu bakristo barimo no mu batari abakristo barimo ariko wirinde kugereranya umuntu wa mbere n'uwa kabiri ngo urabona ngo ngiye ngo umugore twatandukanye ngo ibi yaratarabimbwira ngo umugabo twatandukanye ngo ngiye ngo ibi no yararangiye mwige kurekura abantu mu buryo bumwe mubarekure uvuge ngo twaratandukanye wijya gufata umugore wawe mwatandukanye nk'umugenanye n'umugore muri kumwe menya ko uyu mugore muri kumwe ashobora kugira amafuti akubye karindwa yo watandukanye nawe bwa mbere uyu mugabo muri kumwe ashobora kugira amafuti akubye inshuro 20 uwo mwatandukanye bwa mbere none we genda uvuge ngo nibyo bwa mbere byaranze kuko wenda nari umunyantege nke ntazi kwihangana uyu munsi ngiye kwihangana umenye ko ushobora gushaka umuntu udafite naha huriye n'uwo wari washatse bwa mbere ariko umuntu nakwihanganira nagukundira muzakundane nago nihangana muzihanganirane iki ni ikintu ushaka kuvuga nashaka kwigisha abantu kurwanira amahitamo yabo kwakira amahitamo yabo muri sosiyete ugasanga umuntu mu nyenguru nakangwa yansenye ngo nashatse ngo bwa kane it's your eye n'ubuzima bwawe n'amahitamo yawe nta nubwo yemerewe kwinjira mu mahitamo yawe wamaze ntagari ubikubaza urumva igakurwanira amahitamo yawe uvuge ngo narabikoze mpagararanye nabyo niba ari n'amafuti ubwo nyahagazemo niba ari ukurwo ngo uhagazemo wa wundi uhagusenyera njye numva yakwegera akahakubakira kuko ni satani ugikomeje ku buzima bwawe icyo ucyumve urumva ugasanga urabitinye utinye kubivuga wigize utya no nibyo wahisemo emera amahitamo yawe kandi ube wayarwanirira ikintu cya nyuma navuga uyu muntu ushaka bwa kabiri burya arahangayika arahangayika abaho ahanganye n'abantu bavuga ngo reka turebye ko narwo rutamunanira none kubera iryo jambo ryamukurikiye akaba yagenda agapfira muri rwa rugo akaruboreramo ngo arimo arahangana ngo n'abantu ngo bavuze ngo turebe no kankubwize ukuri uriho nkawe ibyo urwana nabyo ubirwana nkawe ibikunanira bikunanira nkawe ntuzigere wemera gupfa ngo uri gupfa ngo kugira ngo abanzi batavuga uzemere uve mu kintu utarakigwamo widekarare sibyo nta kibazo widekarare mu muryango uvuga uti naragerageje ngiye kuvuga iri jambo sibyo papa wanjye mfite umupapa wanjye dukundana cyane yitwa Mushumba Raphael ni inshuti yanjye cyane ngira abapapa ubundi ngira abapapa babiri bakunda kumba hafi bakanyegisha umwe yitwa Ndamage undi yitwa Mushumba Mushumba yigeze kumbwira nari ndi mu bihe byo kunanirwa ariko nshaka kugerageza mfite impungenge mubwira nti najya no muri ibi bikanga ambwira ijambo rikomeye arambwira ngo hari umufilozofu umwe wavuze ngo ni inkuru ibintu bikanga ni ingerageza ibintu bikanga mbese ngo ni inkuru ibintu bikanga nzasekwa n'umuswa
kuko umuhanga we arabizi ko kugerageza bikanga bibaho yego niryo jambo yambwiye ngomba kugenderaho umuntu unyumva kankubwiza ukuri nukora ibintu bikanga niba ugerageje bikanga wikumva ngo isira guseka ntabwo ari isi nabaswa urasekwa n'umuswa kuko umuhanga we arabizi ko kugerageza bikanga bibaho iyo niyo message mfitiye umuntu ujya mu mahirwe ya kabiri ubugiye gushaka umukunzi wa kabiri waragize deception ubugiye gushaka umugore wa kabiri ubugiye gushaka umugabo wa kabiri ndaguhitangaza ari kubwira ko nabyo bishobora kwanga cyangwa bikanakunda kurushaho nibikunda kurushaho uzabishimira imana ntiwihenure kuko satani ni umugome afite nande yagukubitira nibinanga ntuzemere gupfa ngo bipfiremo ngo barunaka baravuga baravuga kubera kuri imbere yabo baravuga kubera ko ejo hawe barimo barahareba habishe baravuga kubera ko nyine umuntu wa nyine ubereho kuvuga ntuzigere utinda ku muntu kuvuga ibibi ahubwo uzatinde ku muntu uvuga uburyo ibibi byawe byakosorwa uzamwegere ubivuga ariko akanakwereka urukundo rw'uburyo byakosorwa ariko ubivuga ari gutanga amatangazo ngo mwumve kunanirwa kwa Mutesi mwumve gutsindwa kwa Mutesi uriya ni intumwa ya Satani ninde wabagize abashumba bari abantu bananiwe ninde wabagize abaririmbyi ibyo bintu igihe cyose uzarwana n'umuntu urwanya intebe yicayeho utazi imbaraga zayimwicajeho uzaba umeze nk'umuntu ugiye gutera igihugu atazaho kibika intwaro kuko imbaraga zamugejeje hariya zamugeza n'ahandi kandi burya uzabaho uvuga ngo ninde wamushyize hariya ndasaba abantu kwiga kwakira amahitamo no kuyarwanirira no kwemera ko wakongera ukaneshwa cyangwa wanesha cyane kurutaho ukabaho wicishije bugufi utadukubita ivumbi utubwira ngo murabibonye ngo Imana irareba ngo murabona ngo ko Imana ari icu rubanza oya ntabwo turabimenya ibihe nibyo bisobanura ukuri nturamara imyaka 30, 25, 10 wowe umaze umwaka umwe 2, 3 ngo mwabibonye isi nta wivugiraho ngo mwabibonye igitondo kimwe wabiranduka numva twabaho duciye bugufi twagira amahirwe tukabishimira Imana byakwanga tukabyakira kandi tukabwira Imana ikongera ikadufasha nuko isi yubatse niba numvise neza message utanze kuri we wemera n'amahirwe ya kabiri n'amahirwe ya gatatu na ya kane na ya gatanu murushako bon none se nyahakane kambwire pastor kubera ko ndi kuvugana n'isi ndi kuvuga ibintu biba ku isi ndi kuvuga ubuzima sibyo nubwo ndi umushumba ndi umuntu wambaye inyama n'amaraso nubwo ndi umushumba ntabwo ndi marayika mfite amaso mfite amatwi ndasoma ibitabo nkurikira amakuru nzi biri ku isi sibyo ndi umushumba w'abantu bose ndi umushumba w'abanyembaraga n'abanyantege nke ndi umushumba w'abatsinze n'abatsinzwe ndi umushumba w'abazi ko bishoboka n'abazi ko bidashoboka niyo mpamvu njye mvuga ijambo umwe akankubita amabuye undi akambwira turakoze ratamami umwana yigeze ambwira ijambo agahinda akaranyica arambwira ati ubu ngiye kwakira agakiza kuko wowe ubasha kutumva twebwe abanyabyaha watwumvishe ko bishoboka ariko utwereka inzira twabivamo urumva rero njye n'urwo ruhande nkoreramo nta muntu ndemeraho itaka nta n'uwo mvuga ngo nkomere amashyi ngo yabishoboye noneho n'uwabishobora nkayakoma ariko nihutira wa wundi cyane byananiye kuko nidukomeza kunenga batsinzwe ntago bazigera baba batsinze ariko nitubereka ko gutsindwa bibaho tukabasanga aho batsindiwe sibyo tukagenda tubigisha guhinduka k'umuntu n'urugendo ushobora kuzarangira wa muntu abaye umutsinzi ndetse no kurusha ba bandi bamuvugirizaga induru njye nuko mbayeho nemera ko ibintu byose ku isi bishoboka nubwo ntago ndashima Imana wambajije nka Mutesi iyo mbaza uti bibiliya twari kujya muri bibiliya nka Mutesi nuko numva ibintu ni nuko mbivuze turimo turi kubaka ingo z'abantu z'abanyarwanda z'abakijijwe n'abadakijijwe kandi pasiteri Imana imuha umugisha aranavuze keza kugerageza burya biruta no kutagerageza abantu benshi bakunda kureba esheke z'abantu gutsindwa kw'abantu ariko nubona umuntu yagize intege nkeya nyaboneka mwegere wumve ko wamusanga ureke kumuseka no kumukwena no kumuha isi kuko nahise ntekereza akantu umwana iyo ari kutangira kwiga gukambakamba iyo yikubise nko ku kantu mfite umwana umaze igihe ari gushaka gutangira gukambakamba iyo yikubise ku meza akababara ubona ko bimuciye intege akamara nk'icyumweru atongera kugira ariko iyo umwankuraje
courage courage abigendamo vuba vuba uyu mwana rero uhoza ubivuga numva iyo illustration yinjemo nkaho umuntu abonye umwana ari gutangira guhaguruka agakubita igikona ati icara hasi rero ntago tugiye kuzaboha abantu aba bamwe abakristo bene data mushaka kuramuka bati barabagore baraguye ntaho bahagaze ariko iyo twicaye hanga kuri zi microphone tuba tubwira isi pasteur yabivuze neza tuba tubwira abantu ni message tuvuga izasigara n'igihe twe twaba tudahari rero turi kubwira abantu isi yose kandi ibintu bibaho mu buzima ntago tuza hano guca imanza mu rugo ngo uyu niwe munya kuri uyu niwe munyamafuti uyu rwara munaniye uyu ngoyo ararushoboye imana ibaho umugisha pasteri Mutesi tukiraho ngaho mu gushaka kwa kabiri amahitamo ya kabiri nibindi ndagira ngo nkubaze burya umuntu wakomerekeye mu rushako mu rugo rwa kabiri na rwambere ubwo yageze mu rugo rwa kabiri nizihe nama ushobora gutanga ku bantu bishobora kuba byarabayeho cyangwa se bizabaho baba bashaka noneho kugenda bakira ibikomere niye procedure yakoresha cyangwa se niye nzira yanyura mu process yo kugira ngo ukire ibikomere byo mu rushako wenda nigeze nkivuga hano ku Mpuhwe TV navuze uburyo butanu bushobora umuntu acamo kugira ngo akire ibikomere byo mu rushako nibwo habaho mu buryo 20 ariko ni bwinshi cyambere no kubanza kwemera ko uri inkomere ya yego rero kuba ugiye gushaka bwa kabiri hari bikomere uvanye mu rundi rugo ni ikintu gikomeye cyane ndakwibutsa ko naho ugiye gukomereka yes ahantu winjiye niyo habi kuruta aho uvuye ntabwo ibikomere bikomeye ari ibyo ugiye gusanga muri urwo rugo ahubwo ibikomeye ni ibyo hajyanye kuko iyo ushakanye igikomere umugabo avuga ijambo ata iri si ryo undi wa mbere yambwiye yes iyo ushakanye igikomere umugore akora ikintu ati ntimubireba n'umugore wanjye wa mbere yari ikirara ataha nijoro n'uyu wa kabiri asigaye atasama cyayavugiraga hejuru yavugira n'uwa kabiri none n'uyu nzanye rero umva nkubwire ntabwo nemerana n'umuntu ushakana ibikomere nemera ko mbere yuko ushaka bwa kabiri wabanza ukicara hari nishaka imyaka 10 ube mu rugendo rukiri ibikomere kuko nushaka n'ibikomere uzaba ugiye gukomereka noneho byanyabye kurushaho numva icyambere ukwiriye kwemera kuri inkomere ufite ibikomere ukabanza ukabisika uri ibintu tujyanye gushaka nibyo bibi kuruta ibyo tuhasanga sibyo kandi si n'ibikomere gusa byo mu rushako rwa mbere noneho higeretseho n'ibyo mu muryango kavukire urumva bidukikije ibintu nk'ibyo byose ongeraho ko n'abadashaka bwa kabiri natwe hari ibikomere twavanye iwacu I know tukabizana mu ngo zacu yego nibyo navuze ko igikomere umuntu ashaka na bwa mu rugo rwe yaba urwa mbere cyangwa urwa kabiri n'uba gatatu n'urwa kane sinzi umuntu turi kuvuga ngo yashatse urumva niba ari rumwe bwo turi kuvugana niba ari eshatu cyangwa eshanu turi kuvugana ibikomere tuvana hirya nibyo bikomeye kuruta ibyo dusanga mu rugo kuko ibyo tuzana nibyo bituma dufite amaso areba na wa wundi nuko yakoraga mu mufuka na wa wundi nuko ngo yagendaga na wa wundi nuko yatangiye kujya misha telefone ugasanga uri kugereranya uyu muntu n'uwo wasize niyo mpamvu navuze ngo ntuzigere ugereranya igihe cyose ugiye gushaka bwa kabiri ntuzagereranya umukobwa urambagije bwa kabiri n'uwo warambagizaga bwa mbere iki kintu kizatuma usenya n'ibintu 200 na 300 ntibizemera ntibizakunda ni ukuvuga ngo rero gukira ibikomere birashoboka ku bwa Yesu Kristo sibyo ariko kumva ko ugiye kubikirira ku mugabo cyangwa ku mugore ntabwo bishoboka kuko umuntu wese ashaka nibidutera gushaka ari ibikomere biduteye gushaka ibi nabyo mujye mubyumva neza kuko ndabyibuka nk'umugenge njya gushaka mu rugo barankubitaga cyane bambuza gusenga bakanantoteza badashaka ibintu byabarokore nari umwana pe nari umwana nagiye gushaka ntabwo sinari nzi umugabo sinumvaga n'ibintu by'abagabo gusa numvaga mpunze mu rugo ngiye kwishakira umuntu turi kumwe kwa ku mama aranuka kandi wenda kunuka kwa mama ni cya gishyika umubyeyi wese agirira umwana we umukobwa uhora agenda kuko urabiza barakore twahoraga tugenda nkabibona rero nko kunaniza barambuza kwigira gusenga muri korari kurepeta twasohotse twagize gute mama we akavuga ati uyu mwana azanagenda bamuterere nawe yagiye ntabizi akanayinjiza akanankubita ngenge ndanjyanye igikomere cy'uko mpunze itoteza rya mama
wenda simenye ko abagabo bagira n'igitsure kiruta iki icy'ababyeyi nuko uvuga rero ngo nibikomere bedutera gushaka no gushaka ari gya gushaka kujyanwa n'igikomere runaka ndi mpfubye mfite igikomere cy'ubupfubye ndashaka ahantu njye nkarerera ututwana nasigaranye ndi umukene mbonye umugabo ufite inzu n'imodoka urumva ibyo nibikomere njye numva umuntu wese yajya gushaka kubera urukundo no kubera ko agiye kuba ku muryango ariko niba ari igikomere cyakubakishije urugo usubire hasi ku mavi wongera usenge kuko bishobora kuzakubyarira ikindi kintu runaka nako kantu gato numva navuga ubuza kantu nibuka ikintu nyishaka hari ukuntu mbere najyaga nitetesha no nasengaga imana uzampa umugabo uzantetesha uzampoza akamara mbese ibibazo byose nanyuzemo mu bwana akamara umubabaro kandi kuko numvaga ngiye mu ijuru nkumva nyine nibyo ngiyemo noneho rero umugabo bwa mbere yewe tukiri n'abageni yakora ikintu nkarira agapfukama nyine agasaba imbabazi ati ubwo tukiri abageni ntari nabyara umwe abana ba mbere noneho agasaba imbabazi ati mbabarira nyine ubwo urumva mu bintu twe twarasezeranye twaze kwazamara umubabaro kwazamara amarira n'ubwa mbere mvuze ibintu wenda hari kuri kamera noneho maze kubyara nakwigira nabi akansaba imbabazi ariko adapfukamye gupfukama bivaho imyaka yakurikiye none nazambabazi nkazibura kurira byaje kurangira mbiretse ndavuga sasa amaze gukura noneho rero ubwo amaze gukura ntago ibyo kwirirwa neriza sinzabijyamo rero ibintu uvuze nibyo hari igihe dushaka nibikomere ukabuze ngo ya mibabaro yose imwe wahuriyemo mu buto bwawe wenda niyavuye ku byo twaciyemo hano mu gihugu niyavuye ku bindi bintu ukumva nyine aho ugeze umugabo niwe ugiye kwikorera ya pubele nakwita ko ufite muri wowe ariko buriya bakunzi ba televiziyo impuhwe mudukurikiranye mu ngo kujyanamo ibikomere nk'uko pasiteri abivuze ntago ari cyo cy'ingenzi ahubwo genda nawe warakize kuko nujyana ibikomere uzasanga wubatse ugenda usenyuse ahubwo genda ku mugane ukosora amakosa uvuga uti natsinzwe hariya bwa mbere ariko aha kabiri noneho hari icyo ngiye gukosora reka noneho dusoza iki kiganiro cyacu cyo kuba twashaka ubwa kabiri cyangwa se kuba habamo amahitamo ya kabiri ugira ikintu message ugenera abadukurikiye nk'Impuhwe TV tugane ku musozo message nabagenera mfite ijambo nkunda kuvuga ngo nturananirwa bananiwe n'abatakiriho ntaguranirwa try again komeza ugerageze ubuzima ni ukugerageza wikumva ko ahantu satani yagushyiriye bariyeri ariho ugomba kuba oya gerageze ntabwo abantu bananirirwa mu rugo gusa bananirirwa mu kazi wahomba urubyaro rwakunanira umugore yakunanira umugabo yakunanira mureke tubeho mu buzima bwo kugerageza sibyo komeza ugerageze wongere kwihangana wongere gukunda wongere kubabarira ongera nta mubare ntarengwa wo kugerageza ubaho uvuga uti reka nongere mubabarire kanongere nihangane kanongere mbikore gutya reka nongere mbibutse ko satani atarwanya abanyantege nke arwanya abanyembaraga ntiwite kubivugwa cyangwa asaba kuvuga komeza gerageze ita kuri ejo hawe hazaza ndashaka kukwigisha kurwanirira inzozi zawe wiga uburyo warwanirira inzozi zawe niba isi iguhagurukiye abantu shitani yashyize mu isi kuguhagurukira menya ko ejo hawe hazaza habazengereje harabishe barimo barahareba babonye ejo hazaza h'abana bawe h'umuryango wawe h'umugabo wawe umugore wawe bene wanyu bahagurukijwe no kukurwanya bari kugusenya bashingiye ku mateka y'intege nke zaranze ubuzima bwawe wibitaho bari kukurwanya kuko uri imbere yabo nyemerera urwane n'aho ushaka kugera ntabwo uratsindwa abantu nibo bari kuvuga amakuru ko watsinzwe abakurwanya nibo bari kuvuga ko watsinzwe ariko ndagutangariza ko utaratsindwa imana ntabwo iri kukubwira ngo watsinzwe iri kukubwira ngo komeza akira izindi mbaraga ongera usenge ongera wihangane ongera ubibemo
ongera ukiranuke ongera ubabarire ongera ndakwinginze haguruka aho waruryamye ongera haguruka ongera ukunda abantu ongera ongera ubahe ongera usura abarwayi ongera uje no muri gereza ongera uvuga ubutumwa ongera uririmbe ongera ndimo ndabwira umuntu nyumva ngo ongera ongera ugerageze haguruka wicika intege ndaguhagurukije mu izina rya Yesu ndakwinginze wikwemera kuryama aho hantu isi yakuryamishije ibihe byakuryamishije abanzi bagushyize oya haguru hari amajwi yagushyize hasi ariko hari irindi jwi rivugiye muri njyewe Imana iracyagufitiye icyizere nubwo abantu bagusuzugura ariko Imana ntizagusuzuguza nta nubwo iragusuzugura icyo yakuzaniye ku isi imbere yawe haracyari amahirwe yawe ongera ndakwinginze haguruka abantu bazi ko bidashoboka abantu bavuga ngo birarangiye atura ko bishoboka atura ko byakunda haguruka mu izina rya Yesu niyo message nari ngufitiye ntabwo nemeranya na satani kukunaniza sinemeranya n'amajwi mabi ari ku buzima bwawe sinemeranya nibivuga ko wananiwe watsinzwe oya ndemera ko birashoboka nkubwiye ikintu nemera ku buzima bwawe ndemera ko hari amakosa wakoze ndemera ko hari intege nke zakuranze ariko icyo ntemera ntabwo nemera kuzapfira mu makosa sinemera kuzagwa muri izo ntege nke birashoboka nubwo hari amafuti wakoze ntabwo wasubira inyuma ngo yahindure ntiwasubira inyuma ngo uhindure amateka naho wayahungira ntiwasubira inyuma ngo uhindure kunanirwa kwawe ntiwasubira inyuma ngo uhindure ibyaha wakoze ntiwasubira inyuma ngo uhindure guhemukirwa gutenguhwa kwakubayeho ariko uyu munsi watangira neza kandi ukazasoza neza hari Imana igufitiye andi mahirwe y'ubuzima hari Imana igufitiye andi mahirwe y'imikorere andi mahirwe yo kongera gutekereza neza nibyo bwa mbere watekereje nabi nubwa kabiri utekereza nabi ariko uyu munsi bwa kane bwa gatanu watekereza neza haguruka huri nyemerera ubwire satani ngo ndahagurutse mu izina rya Yesu Yesu ari kumwe nawe kugira ngo agufashe gushobora ibyo utaruzi ko washobora Imana iri kumwe nawe kugira ngo igufashe gushobora ibyo utaruzi ko washobora nitangazo rivuga ngo nturatsindwa nturana nuko kuri nturatsindwa nturananirwa iryo tangazo byandike ku nkingi z'umutima wawe uryandike mu cyumba cyabwe ngo sindatsindwa nujya ku meza habaga papuro kanditse ngo sindatsindwa uhagurutse mu rugendo ubanze usoma itangazo rivuga ngo sindatsindwa ibintu byose ugerageza ujye ubanze usomera itangazo rivuga ngo sindatsindwa naje kukubwira ko ukiri umutsinzi uracyafite izina ryiza imbere y'Imana usaba imbere y'abantu ntibivuze gusaba imbere y'Imana kuba watagacira imbere y'abantu bivuze gutagacira imbere y'Imana haracyari ibyiringiro yuko giti iyo gitemwe cyongera kigashibuka Imana igiye kugusukira amazi wongera ushibuke wera imbuto nk'izoweraga bwa mbere niyo message nabaha ni Pasteur Mutesi nk'uko bisanzwe Imana ibaho umugisha mwinshi cyane murakoze cyane mwahereza abadukurikiye nimero zanyu nimero yanjye ya telefone ni 0788 31 86 88 murakoze Yesu abaho umugisha kuba mwitabiriye ubutumire bwacu namwe ndabashimiye kuba mwamesheje umugisha ngo nganire n'isi amen bye bye ciao ciao amen